tugeze mu kindi cyigisho cyiza uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibimenyetso 15 bigaragaza yuko umukunzi wawe cyangwa se umugore wawe mubana mu rugo arimo kuguca inyuma. Tugiye kurebera hamwe ibyo bimenyetso 15 bigaragaza umugore arimo kuguca inyuma ku wundi mugabo umwe cyangwa se umukunzi wawe arimo kugucika kuko arimo kujya ku wundi. Ubushakashatsi bujya bugaragaza neza yuko abagabo aribo baca inyuma abagore cyane. Abandi bakavuga bati oya, ahubwo ni abagore baca inyuma abagabo babo cyane. Ariko nyamara twifashishije ubushakashatsi kuko bwakozwe n'ikigo kigenga cyo muri University ya Chicago, bigaragara neza yuko muri survey yakozwe muri general social survey yakozwe muri icyo kigo kigenga cyo muri University ya Chicago, bigaragara neza yuko abagabo baca inyuma bakunze babo cyangwa se abagore babo inshuro 21%. Naho abagore ni hagati inshuro 10 kugeza kuri 15%. Urumva rero yuko ubusanzwe nagari ibintu biba byoroshye ko umugore aca inyuma umugabo. Abagabo bo kenshi bitewe n'impamvu twavuze ubushize, zimwe zigenda zituma bamera uko nguko nubwo atari abagabo bose, ariko umudamu uca inyuma uwo bari kumwe cyangwa se umukunzi we biba ari ibintu bidasanzwe. Tugiye kurebera rero hamwe ibintu ni nk'amabendera atukura abasha kukubwira neza yuko umugore wawe muri kumwe uyu munsi cyangwa umukunzi wawe ufitanye urugendo rwo kuba mwashakana arimo kuguca inyuma. Ariko mbivuge neza yuko ibi ntabwo bireba uriya mugabo uhoza ku nkeke umudamu we kugeza aho ari kumuhaga, kuko ibimenyetso by'umudamu umudamu wamaze guhaga umugabo wiwe ibyinshi hano bibasha kumugaragaraho iyo umugabo amoza ku nkeke amufata nabi, kuko umubabaro aba muteza ari mwinshi hagiye ushobora kubona bisa. Ariko ndivugira umugabo ukunda umugore we na kintu abatakoze, umugabo cyangwa se umusore yita ku mukunzi we na kintu abatakoze. Hari imyitwarire rero ugomba kurebera ugahita ubona neza yuko ishyamba atari ryeru. Nono ubibonye wafatira hafi, ariko utarashaka ubonye 50% birenze 50% y'ibigiye kuvuga, nakugira inama yo guhagarikira aho ngaho, kuko uwo mubano wawe nta hantu wakugeza. Uyu rero nawe uri mu rugo nawe hari imyitwarire yindi, hari n'ukuntu wakemura iki kibazo. Ikintu cya mbere kigaragaza umugore uri mu rugo ukunzwe n'umugabo we urimo kumuca inyuma, ahora arangaye. Muri kumwe mu biganiro umutima we ntabwo uhari kuko afite undi muntu yihebeye. Mubyibuke neza, umugore urimo guca inyuma umugabo ajyana umutima, ariko umugabo we yagiye ajyana umubiri wonyine, ukurikije uko twabibonye mu kindi kigisho. Ubwo rero umutima w'umudamu urangaye, ntabwo murimo kuganira mu biganiro bisanzwe urimo kumubaza ibintu usanga umutima we udahari. Iki ni ikimenyetso simusiga cy'uko umudamu afite undi muntu arimo kuguca inyuma. Iyo mvuze kuguca inyuma bishobora kuba arimo kuryamana nawe cyangwa n'uwundi mukunzi afite urimo kumwokipa, urimo kumufasha muri ubwo buzima arimo. Yafite undi muntu arimo guha umutima we, ahora arangaye. Ubwo rero niba usanzwe uzi umudamu wawe, ariyo mpamvu ngira inama abantu kugira ngo mumenye abadamu banyu, mumenye uburyo kiba bameze kugira ngo nahinduka gatoya ube wabimenye. Ikintu cya mbere umudamu ntabwo yakwishira, aho umutima wuri niho umutima ukomeza kuba nyine, ararangara. Ushobora no kumubaza ikintu ukabona umutima we ntabwo uhari kuko arimo kwitekerereza uwundi muntu. Ikintu cya kabiri, yanga kumuherekeza aho yatumiwe hose cyangwa se mu birori ibyo aribyo byose, yaba ari ubukwe, yaba ari ibirori biba byabaye hose, n'amaniversaire yagiye kugufeta no mu n'inshuti ze cyangwa se yasohokanye n'inshuti ze, ntabwo yemera ko mujyana. Cyane cyane ko abazi neza yuko inshuti ze ziba zizi ibyo abarimo, ntabwo yemera ko ubegera kugira ngo utazagira ikintu uvumbura. Niyo mpamvu rero yanjye kwirinda biruta kwivuza. Ni ngombwa yuko umenya umudamu wawe ahinduye gatoya ugahita umenya neza, kuko buriya hari igihe biba byageze amazi yarenze inkombe utamugarura, ariko iyo bigitangira ubasha kumugarura. Niyo mpamvu umubona arangaye, umubona
atakubwira ngo mujyane ugomba kubyibazaho impamvu niba mbere mwajyanaga ahantu hose inshuti yagiyemo kureba akakubwira ariko uyu munsi ntakina kubwira arakubwira ati mfite ibirori uti tujyane utishwi akagutsindagira ngo ugume mu rugo aho ngaho rero ni ibendera ry'umutuku abajunguje kugira ngo ukumbumuke ukanguke cya gatatu aho zijisho kuri fone yiwe ni ukuvuga ngo kugira telefone kuireho ntabwo ari ikibazo ariko umudamu umaze kugenda ufite umutima w'ahandi hantu yawujyanye telefone ahora ayicunga buri kanya niteretse hasi ijisho rye niho rihora uko arimo gutekereza ko hari message igiye kuza hari telefone hari ko cyangwa se hari umuntu ugiye kumuhamagara ni ngombwa rero kumenya rero yuko iyo telefone yiwe uburyo ki ayikoresha uyu sanguza uburyo ki ayikoresha iyo ayihinduye urabimenya iyo ategereje umuntu w'umukunzi ugiye kumuhamagara hari uburyo kimubiri we uhita umera ukahita wanabibona mu maso ko ari umuntu udasanzwe kuri we ugiye kumuhamagara cyangwa se ugiye kumuha message noneho n'ikindi buriya ni gacye abantu babana mu rugo bakunda gushyira ama password mu matelefone ariko nimba atajyaga agira password muri telefone ukabona arabihinduye gatoya menya yuko hari ibintu adashaka ko umenya ibyo arimo adashaka ko ubivumbura hari abadamu rero b'abanyabwenge abasha kuguca inyuma nk'uko nguko adafite na gahunda yo kukunagenda akaguca inyuma ahubwo ari buzanagwa ariko aho ngaho nshuti yanjye rero kwinda biruta kwivuza ba maso umudamu rero inshuro uburyo ki akira na telefone yiwe uramenye neza yuko ari umudamu wahindutse kubwo ikibazo yuko afite undi mugabo yihebeye icya kane nta kinyurwa nuko umukoraho ni wa wundi ugiye kumuhobera yigirayo ugiye kumukubita kabizu yaba ari kwitamba cyangwa no kugahanga yigirayo yaba ari kumunwa yigirayo ubwo rero noneho iyo yigiyeyo bishatse kuvuga yuko n'amabanga y'urugo ntago abakiyemera aguha impamvu zitandukanye uyu munsi arakubwira arananiwe ejo akakubwira ati ndumva ntameze neza ndumva ndwaye umutwe ejo akakubwira ati ndwaye munda ejo akakubwira ati ndwaye ibirenge ejo akakubwira ati ndumva umugongo undya mbese ntagishaka yuko umukora kuko afite undi muntu ubasha kumukorera icyo wamukoreraga ntabwo umudamu wundi abasha kubikora nta n'ikibazo gihari ariko akenshi umudamu uri kuguca inyuma ubu tuvugana arimo kuguca inyuma ibi bintu nabyo arabikora nabi ntabwo abakinezezwa n'amabanga y'urugo mukorana kuko afite undi wamunyuze abasha kwihebera none akabona yuko ibyo murimo mbabe bari kujandajanda bigatuma rero yigirayo ariko hari n'igihe nongeye mbisubiremo ibi byose ndi kubivuga ku mugore w'umugabo umufashe neza bajyaga bumvikana nta kintu bapfaga ariko nimba uhora mundu uri umundwano ibi ntabwo bikureba iki rero cy'umudamu abarimo kuguca inyuma akaba noneho atangiye kutemera amabanga y'urugo niye anabasha kuba rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu cyumweru cyangwa rimwe mu byumweru bibiri kandi mwari mumenyereye inshuro runaka hari noneho n'undi noneho urenzeho iyo arimo kuguca inyuma ashaka ko mukora amabanga hafi ya buri munsi cyangwa se inshuro nyinshi mu munsi kuko afite ibintu arimo guhisha kugira ngo utamuvumbura ko hari ibindi bintu arimo kandi nanone ubicunze neza umudamu uri mu mabanga y'urugo bya nyabyo umutima n'ubwonko bwiwe biba birimo ariko ubundi ariwo kukwikiza gira vuba nigendere abarangaye nabwo umutima we ubutari muri icyo gikorwa ni nayo mpamvu nyine ujya gushidwa ugasanga ntibigenze neza none ugasanga agiye kukubwira yuko ari wowe urimo kubikora nabi aha hantu rero naho mugomba kuhitondera ikintu cya gatanu ubasha no kumufasha kumufata noneho arimo kukubeshya yagiye akakubwira ati ndi kumwe na kanaka utise muri he akakubwira aho bari wajya kukubona ukabicunga nyine kuko iyo abikubwira kenshi ntubyizere mugomba no kwiga gukoresha n'amarangamutima umuntu yakubwiye ikintu kiri mu mutima koko ubasha no kubyumva ariko yarimo kukubeshya nabwo hari utuntu duhita tukuzamo ugahita ubyumva ubwo rero iyo ari kumwe n'undi muntu ubasha no kubicunga ukabyibonera nongere ngaya abantu bakeka abagore babo cyangwa abagabo babo bakavuza induru buriya ni byiza yuko umuntu wamuketse ubasha kumukurikira wenyine nta ngenza washyizeho none ukamugwa gitumo buriya nibyo biba ari byiza kurenza kugera induru ariko nanone wumva ko nta kintu uri bubikoreho ibyiza ni ukubyihora kugira ngo bitagukomeretsa umutima ubwo rero abasha kukubeshya ari kumwe na kanaka none ugahita umubona wenda ari mu modoka ari kumwe n'undi mugabo runaka kandi avuga ko ari kumwe n'umudamu kanaka
ushara kumubona nanone akubwira ati ndi muri supermarket ya supermarket yakubwo ukaba uyirimo none wahagera ukamubaza uti se ko nakureba uri hehe akakubwira ati ndasohotse ashaka impamvu nyine kandi ikintu twavuze nanone umubeshyi nagabeshya rimwe umubeshyi buriya ahora abeshya ubwo rero umudamu ububasha kuba aguca inyuma arakubeshya kandi nakubeshya rimwe kandi akubeshya abantu baba bari kumwe nawe abasha kukubwira ati nagiye kureba umudamu inshuti cyangwa umukobwa inshuti yanjye ariko atari wari ari kumwe n'umugabo runaka ubwo rero nutangira ko abikora kenshi ubwo ni ngombwa yuko ubyicungira wenyine mu mahoro mu mutuzo kugeza igihe umuhagaze iruhande ukanamwereka yuko nyine ari kukubeshya buriya umuntu nta gihanga mufatanye biragoye ko umubwira yuko yakubeshye kandi nta gihanga urimo kumwereka nyine induru amahari na kintu bimaze mu bantu icya gatandatu nakubwire iyo agiye nuwo bajyanye mu rugo rwiza cyangwa mu mubano mwiza buriya cyane cyane aba bana ni ngombwa yuko umuntu agenda abwiye undi ari kuyatakikubwira aho agiye nabo bajyanye menya yuko ugomba kuhashyira akazo umugore rero utagiye kuguca inyuma ufite abandi bakosore cyangwa se abandi bagabo inshuti ze baba y'abakunzi be ntabwo yongeye kukubwira kugira ngo utazamuvumbura ibyo aba agiyemo ikintu rero cya karindwi ararakara cyane iyo umubaza ibibazo ku bintu bitarimo kugenda ntabwo ajya yemera kumubaza ibibazo ikintu cyose akubwira yuko ari wowe yobwira inshuti yanjye kwinda bintu takwivuza umudamu iyo ari ibintu biri aho byiza nta n'ikibazo kirimo iyo umubajije agusubiza atuje ariko iyo umubajije kitagenda ari wa mudamu urimo guca inyuma ararakara kayana gutukagura yuko urimo kumugenda cyangwa se urimo kumukeka ubusa uyu uzatinya umuntu ubwira ikintu akarakara cyane buriya hari igihe arakara kuko azi impamvu arimo kurakara afite ibintu arimo guhisha ikintu cya munani ahora noneho arakaye ntabwo mvuze ngo ahora ababaye ahubwo ahora arakaye icyo umubwiye cyose akubwira nabi kuko ubwo nuvuga ngo umubano wawe nawe aba yawuhaze aba yumva yifuza iki kuwuvamo noneho kuko atashaka kuwuvamo ashaka kugira ngo yigireyo noneho aba ari wowe uzafata iya mbere wo kuwuvamo ubwo rero inshuti yanjye ni kwirinda biruta kwivuza mudamu nanone uguca inyuma abasha guhora arakaye kurakara kandi bitandukanye no kubabara urakaye anavuga nabi aranatukana ari kubabaye we abasha no kurira imwe na rimwe ikintu cya cyenda ashaka ibyo ahugiramo bishyashya bimunezeza niba ari wa mudamu ubizi neza yuko atajyaga areba filime usanga arimo kuyireba ariko nanone filime ukabanza kwibaza ni filime y'ubwoko ki ni filime z'imibano filime ziri romantic kandi yazikundaga atangira kureba umupira atawukundaga atangira kukukunda kujya muri swimming pools kujya koga atabikundaga atabikozwaga akavuga ati ndashaka kujya koga ngo ngiye kunyigisha koga atabikunda kandi bikaba mu kanya gatoya yiga ibintu byinshi bishyashya bimunezeza atajyaga akunda ubizi ko atanabikunda wanamusabye ibihe byinshi cyane ntabikozwe ariko mu kanya gato ugasanga atangiye kubikunda ibintu bimunezeza indirimbo ukumva indirimbo rwose nashaka kuzikuramo atajyaga zikunda nongeye mbisubiremo ugomba kumenya umuntu mugitangirana kugira ngo nawe nuka gatoya umenye ibijya mbere igikurikiyeho nanone nta mwanya kigufitiye iyo umushatse ko muganira usanga ahuze cyane atari kuri telefone abari kuri machine abarimo gukora ibintu ari n'igihe none ubicunze neza wasanga ari kuri social media kuri za Facebook kuri za Instagram arimo kureba ibindi bintu amateleviziyo n'ibyo ngibyo abayibereyemo nta mwanya ashaka kuguha niyo mpamvu rero ugomba kuba maso bigihinduka gatoya ukamusaba rwose kugira ngo ibi bintu bihinduke ariko uramenya atari wowe urimo kumutera gukora ibi bintu kuko n'abagabo benshi buriya bagira impano y'amahane hari igihe bakora ibintu bakaziro tuva abadamu ba mutima wabo wagiye kubandi kandi aribo banyira bayazana mbisubiyemo rero ntabwo abagabo barimo kuvuga ndavuga umugabo rwose mu rugo umugabo mwiza umugabo uzi icyo ashaka mu rugo umugabo ukunda umugore we n'undi kubwira ngo acunge ibintu ikintu cya 11 muhazaza ntaba kigushyiramo ubundi iyo muri gukora plan z'urugo ibintu mishinga muteganya gukora ubundi umuntu mukundana mu rugo arakubwira ati dukore gutya na gutya
bizagenda gutya na gutya nidukora gutya na gutya uwumva noneho ntakivuga tu aho gavuga we wenyine yivuga ati nzagira gutya na gutya nzaya gusura uyu nuyu nabo kivuga tuzaye gusura kanaka cyangwa tuzaje hanaha aba ati ndashaka kuzaje hanaha ndashaka kuzakora ikiniki ubwo bivuze rero muri plane zine batakigushyiramo menye neza yuko hari ikibazo kitarimo kugenda neza ubundi mu rugo umugabo n'umugore ibintu byose babipangira hamwe aho basura imishinga yose bayipangira hamwe niyo mpamvu umwe azaki n'igitekerezo akavuga ati dukore gutya na gutya ubwo rero iyo icyo kintu kitagihari bivuze rero ko imiyisinga yatangiye kuba imyibano ikintu cya 12 yambara bitandukanye umudamu ntabwo yajyaga yihitaho mu rugo ni wa mudamu utakaraba utasokoza ni wa mudamu mbese yaba yakoze abatakoze abari umuntu jurabiri ujwingira ukuru ariko mukanya gato ugatangira ukabona atangiye kwiyambika udukanzu tugeze ku bibero hejuru ukabona mukanya gatoya yatangiye mbese kwiyitaho ibintu mbese bidasanzwe menya yuko imizinga yabaye imyibano umudamu uri mu rugo ukuntu mwamenyeranye iyo arimo kugucika nubundi nawe ahita ahinduka kuko nimba umuntu bari gukundana arimo kumubwira ati ngenda gushaka wambaye akajipo kageze ku bibero hejuru cyangwa se kagaragaza inda cyangwa se kagaragaza n'amabere ukuntu ukabona ari kubikora kandi ategeka bikora menya neza yuko ari impamvu hari umuntu arimo kubyambarira niba umudamu yari wa muntu utajya yisiga mbese atajya gajogora amavuta yisiga ukabona noneho atajya kwisiga amavuta atukuza kandi atayisigaga yari igikara wenda se runaka ukabona noneho arimo kwisiga amavuta arimo gutukuza ajyanisha niki niriya myenda menya yuko hari ikibazo gihari yatangiye mbese kunezeza umukunzi mushyashya wowe ntago yajyaga abikora kuko nta n'ikintu byagaga bikubwutana byitagaho niyo mpamvu abagabo rero nongeye mbabwire ni ngombwa yuko mumenyereza abadamu banyu mwishimire ko bakeye mwishimire ko basa neza kuko buriya hari n'igihe ubana n'umudamu ntiyitaho kandi n'unabyiteho ni ngombwa rero yuko buriya umudamu mwiza nawe muri kumwe akubereye ni byiza ariko iyo atangira kwijabiriza ukamwihorera biba ari ikibazo nubwo hari n'abagabo wambara neza ucya agahita abona yuko nyine hari ibindi bintu bibaye agahora abona yuko kuhora wambara neza ucya ari ikibazo ko ari abandi bantu uri kureba ariko ubundi umudamu ufite uwareba byo n'ubundi agomba kwikesha agomba mbese kwiyitaho birenze ibikenewe ubwo rero yangiye kwinda biruta kwivuza noneho rero iyo ari umuntu w'umukunzi muteganya kubana ikintu kizabikubwira noneho nago yemera proposal iyo umubwiye ati tukore mariage noneho ahita akubwira ati rwose nago bishoboka nago binandimo akabyanga kandi wabona ko mwatangiranye ibintu bimurimo akabyanga kandi haguye n'impamvu ituma arimo kubyanga nkuyibone umudamu rero cyangwa se umukobwa mumateganya kubana iyo utamurimo yiboneye undi mwiza nusha no kumuha impeta ya proposal ngo ayemere ariko bwa ati rwose nago ibintu numva bindimo nago niteguye ubukwe mbese nta niki nanagwe n'impamvu ituma wenda nana kugati wenda ndashaka kujya kwiga se ndimo ndi ndashaka kubanza kwiyubaka mbona akazi n'ibyo ngibyo ariko akubwira ati desorume nago nshaka ubukwe ntago mbushaka igikwikiro cya 14 rero nanone kiragendera ku muntu utarubaka noneho nanone ntaguha umwanya na rimwe iyo muhamagaye ntumubona kuri telefone muha message ntagusubiza iyo bibaze gutinda ukamaze se ko ndi kukubura kandi buri munsi mwahoranaga mwishimanye kuri telefone murahoranaga 5 kuri 5 message ahari wagira ngo aba kuri telefone akukanya gahita gusubiza none ukabonera mara icyo mwara taragusubiza menya neza yuko hari undi mukunzi afite hafa aho ngaho niyo mpamvu atarimo kukwitaho igikurikiyeho noneho cya nyuma nawe nago aba kigushyira mu hazaza hiwe ubundi yagiye gukora ikintu yakubaza gati dukore gutya na gutya cyangwa se urampfasha iki kugira ngo iyi plan z'ubuzima z'ejo bigende neza nago aba kikuvugaho nago aba kigushyira muri plan ziziwe nago aba yagiye gukeneho ubufasha ahubwo kubera ko afite uwundi muntu yihebeye umutima we wagiyeho ibi bintu byose rero nago aba gikeneye mu buzima bwe niyo mpamvu abasha no kubura burundu none kugeza igihe kizajya akana ku broker ntuzongere kumubona ureshuti yangiye kwirinda biruta kwivuza ibi nibyo bimenyetso 15 nabasha kubona mu bushakashatsi nkuko nabonye
byakuwe ku muyoboro wa YouTube witwa Simple Life ndetse n'indi bita Love Strategies. Ese hari kindi kintu ushobora kumbwira gitandukanye n'ibindi binyakira muri comments? Niba uri mushya kwica no kore like, ukore share, ukore subscribe kugira ngo ibyigisho bikomeze kukugeraho rwose nkuko bibasha kuza. Yegice kwa namwe kuko nagiye dohote uyimuwe naho ubutaha muri video ikurikira. Bye.